famiye. Ikindi kintu niba ubona ibintu bya YouTube byanze, hari imirimo myinshi wakora amaboko mu mifuka ukagana umurimo, ugakora amaboko mu mifuka ukagenda ugakora, wacuruza inyanya, wagenda ugafurira abantu bakaguhemba icyatanu ukabaho, wazana tukaguha umweyo ugakubura tukakwishyura ukabaho. Ufite imirimo myinshi wakora, ntago YouTube ariko kazi konyine waza ngo ukore. Tuvuze ngo ufite imirimo myinshi wakabaye ukora, wajya mu cyaro ugahinga bakakwishyura ku mubyizi, ariko ukava muri hano matiku. Miko ufite intoki nziza, wajya mu baturanyi bawe ukabafurira imyenda igacya bakakwishyura, ariko amatiku wowe ngo nge na Regis ngo twatandukanye ukabivamo. Ariko ndagira ngo mwibwire kino kintu Regis, mwibwire ikintu nka garafrere wanjye, kuba hari ikintu kikubaho direct ukihutira kuba wajya ku mastati kuri IG ukandika turiya tugambo dusa nko kwirurutsa, ukandika utugambo dusa nko kwihenura. Biriya bintu tuzi uko ari nyine hari ahantu watangiye kwibrandinga nk'umuntu w'umugore. Nimba warahinduye imyitwarire cyangwa se warahinduye uko wari umeze, uraza kutubwira tugukorera ubuvugizi. Dufite undi muntu widekaraye mu mihanda, yidekara nk'umukobwa witwa Eric Semuhungu, twamugwa afite amafaranga. Ukaza mu mihanda ariko ukazana ibintu bivuga ngo narabyaye abantu baranseka, ngo mama ngarafunze, ngo najyanye na Regis abigenda uko, ngo byagenze uko. Ukazana ubuzima bwawe buri privé ukabuzana mu mihanda, nkeka yuko atari ikintu kimeze fresh. Yes, ngwaye kazi kuri kanze subscribe kuri no YouTube channel nyita King Ira inkuba ku butaka ende bakora muri showbiz. Ikintu nyita umwami muri no mihanda, utibagiwe inshuti yaba diaspora. Mu gitondo nabyutse mbona hari inkuru yateje saga cyangwa se yateje akavuyo navuga kuri social media. Uyu ni umuntu witwa Mike ndetse n'umuntu witwa Regis. Mbibutse yuko bano bantu nta zina rirenze bafite cyangwa se nagara abantu bakoze izina ku buryo bakora ikintu kigatrendinga kugira naho itangazamakuru cyangwa se social media ziza zikabavugaho. Hari abantu namaze kubereka yuko babaye nyine imburamukuru cyangwa se babuze ibyo bavuga n'ibyo babwira abantu. Bano bantu impamvu nanjye mbagarutseho cyangwa se impamvu nje ngabavugaho ni kwa kwanga kavuye cyangwa se nakajagari. Kwa kwanga kavuyo nakajagare, uranyura hango Miki, uranyura hango Regis, kandi bano bantu ibintu barimo barakora ndagira ngo mbibira akabanga yuko nabwenge na buke bino bintu birimo. Ko Miki yaje mu mihanda avuga yuko nyina afungiye genocide, anaza mu mihanda yibrandinga ngo umuntu ngo wabyaye ngo bakamuseka, ariko aza afite intumbero cyangwa se afite gahunda yo kuza akavamo ngo umukinnyi wa filime, nkuko mwagiye mubibona ngo mu filime menshi atandukanye ye na ye. Ibyo ni ukwagitinga, nta muntu utaza ngo akine filime. Hari abaza bagakina ari nk'abafigira bagatambuka mu nzira bikarangira. Ariyo mpamvu nakubwiye ngo uno muntu witwa Regis n'umuntu witwa Mike ni abantu badafite izina riri hejuru. Kuburyo kano kanje nakitereka nkagira gute nkabavugaho, ariko wakwanga akajagari n'akavuyo ndimo ndabona kuri social media ngo Godfather ngo yakoze space ngo ya Mike ngo nande. Nabwiye yuko umuntu witwa Godfather ari umwe mu bantu bagira gute babuze ibyo bavuga n'ibyo babwira abantu, ashobora kuza kitereka akavuga ati no tugiye gukora kuri no content nyamara nta kintu kizima kigize gute kirimo. Ariko none ujya kura kuri no muntu witwa Regis n'umuntu witwa Mike barimo barashaka kuzamuka, yego nibyo bafite ubwenge bwo kwa bazamuka, ariko ni bakomeza muri uno mujyi cyangwa se ni bakomeza muri buno buryo biratuma naho bari bageze bagira gute basubira inyuma. Reka ngaruka kuri uno mwana w'umukobwa witwa Mike, umukobwa mwiza pe, ariko nanone ibintu arimo arakora ni ibintu bishobora kumwicira isoko, bikamwicira kariyeri, bikamwicira n'ejo hazaza. Kuza mu mihanda bitewe nuko nabibonye cyangwa se na comment nagiye mbona, ukaza mu mihanda ariko ukazana ibintu bivuga ngo narabyaye abantu baranseka, ngo mama ngarafunze, ngo najyanye na Regis abigenda uko, ngo byagenze uko. Ukazana ubuzima bwawe buri privé ukabuzana mu mihanda, nkeka yuko atari ikintu kimeze fresh. Nujya kuri space yarayibaye umuntu witwa Godfather ukumva ama YouTube channel menshi ya prodinze, ngira ngo hari abantu barimo muragenda mubibona ku ma YouTube channel atari uko mwagiye kuri no space y'umuntu witwa Godfather. Nimureba inama uwitwa Nyambo yaje akagira uno mwana w'umukobwa, yamubwiye ngo nibyo birashoboka yuko ari ubuzima runaka wabayemo, ariko nanone kuza mu mihanda witwaje ngo narabyaye ngo nagize gute, hari ubuzima utagomba kugira gute kuba wazana muri social media. Ariyo mpamvu nkunda kubabwira ngo buriya abantu bose muzabona kuri kamera cyangwa se aba public figure n'abastari n'abaki, akenshi ubuzima bwabo bagaragaza imbere ya kamera ntago ari bwo babamo. Nta nubwo hano tuzakwaka kugira ngo uze kuri kamera uvuge ngo narabyaye ngo cyangwa se ngo mfite mama ufunze ngo cyangwa se ngo nabaye muri ubu buzima, ntago ari byo tuzagusaba.
hari icyakuzanye mu mihanda, nimba waraje uje gukina komedi cyangwa se waraje gukina filime, ibyo nibyo abantu bazagukunda ndetse bagagukurikirana. Ntago abantu bazagukundira kuzwa ngo narabyaye ngo biramvuna ngo birangora ngo abantu ngo barabinsekera. Reka mwibarize, hari abantu benshi cyangwa se abana b'abakobwa dukunda guhura nabo cyangwa se twumva kumva stories zabo, ugasanga umuntu yabyariye iwabo ariko asa neza, ameze neza pe, ugasanga ni umurusha umucyo kandi yarabyariye iwabo, ugasanga atewe ishema no kuba yarabyaye. Ntago numva yuko abantu benshi dukunda kubona muri ino mihanda bakunda kuza bafatisha ikintu kivuga ngo narabyaye ngo mbyarire iwacu, ukumva yuko iki kintu cyagukorera. Nyamara icyo kintu ubuzanye gishobora kukwangiriza izina, abantu bakabona yuko nta bwenge nawe ufite, na kakandi gake babonaga bakakabura, bitewe n'uko urazana ubuzima bwawe buri prive, ufite icyo uhigira. Ndetse kugira ngo ube umuntu w'umugabo nuko ufite intego cyangwa se ufite ikintu muri wowe ubwawe ukorera. Nibyo koko kwaje mu mihanda bavuga ati nzazana agitenge muri komedi runaka, muri filime runaka, mbona ayo mafaranga makeya ngene nite ku muryango na famille n'uwo mwana mwiteho. Ariko so numara kubizana mu mihanda, abantu bakabona bwa bwenge wari ufite uke nabwo bwashize. Urumva abantu bahita bagira gute? Abantu bagutakariza icyizere. Inama nge nakugira niyo kuza mu mihanda ugakora ibintu uko byagakwiye gukorwa, ariko ukirinda kuzanamo famille. Ikindi kintu nimba ubona ibintu bya YouTube byanze, hari imirimo myinshi wakora amaboko mu mifuka, ukagana umurimo, ugakora amaboko mu mifuka, ukagenda ugakora, wacuruza inyanya, wagenda ugafurira abantu bakaguhemba icyatanu ukabaho, wazana tukaguha umweyo ugakubura tukakwishyura ukabaho. Ufite imirimo myinshi wakora. Ntago YouTube ariko akazi konyine waza ngo ukore. Turekana cya kintu ngo ngene ngo kuba umustar. Abantu benshi rega bakora cyangwa se bakora bafite inzozi ngo nyine kuzamera nka runaka. Kubera icyo utamera nkawe ubwawe, kubera icyo wifuza kumera nk'uko runaka bayeho. Bivuze ngo ufite imirimo myinshi wakabaye ukora. Wajya mu cyaro ugahinga bakakwishyura ku mubyizi, ariko ukava muri hano matiko. Miko ufite intoki nziza, wajya mu baturanyi bawe ukabafurira imyenda igacya bakakwishyura, ariko amatiko yawe ngo nge na Regis ngo twatandukanye ukabivamo. Nibyo koko ufite ubwenge bwo kuba wazamuka, ubu bwenge burimo buraza. Reka abantu babukoreshe bagufasha, ububyaza n'umusaruro, ugenda ubukuza, abantu bagufasha ko kutwika. Ariko nuza muri ibintu by'amatiko ukomeza ukabyivangamo, biratuma na bwa bwenge bucyo ufite do abantu bagenda babubura, buragenda bukamuka. Abantu bagenda bagira gute? Bagenda babubura. Ngaruka ku muntu utwa Regis rero, Regis murabize yaje nanga ari umuntu gukora komedi, abantu bakabikunda, abonde bakabyanga, ubona ko hit nawe byanze. Ariko ndagira ngo mwibwire kino kintu Regis, mwibwire ikintu wagara frere wanjye, kuba hari ikintu kikubaho direct ukihutira kuba wajya ku mastati kuri IG ukandika turiya tugambo dusa nko kwirurutsa, ukandi kutugambo dusa nko kwihenura. Biriya bintu tuzi uko ari nyine hari ahantu watangiye kwibrandinga nk'umuntu w'umugore. Nimba warahinduye imyitwarire cyangwa se warahinduye uko wari umeze, buraza kutubwira tugukorera ubuvugizi. Dufite undi muntu widekaraye mu mihanda, yidekara nk'umukobwa witwa Eric Semuhungu, twamugwa afite amafaranga, twamugwa mukagira ibyo mugana n'ibyo munoza, afite amafaranga yakwishyura, ukava mu matiko. Ibintu byo kuzwandika utugambo ngo runaka ngo nashwanye nane ngo nagize gute, ibyo bintu ni ibintu rwose byakibwa, naga ari ibintu byakigabo. Ubundi umuntu w'umugabo nimba ari ikintu kimubaye araceceka akarwana cyagangana nacyo, akuzana utugambo ngo ndamapene ngashaje ngo ari amapene mashya, ngo biranu n'utugambo nyine twakibwa, naga ari amagambo ya kigabo. We branding nk'umugabo, we branding nk'umuntu ufite icyo ashaka kugeraho. Nibyo koko ubwenge bukemura bufite bwo kuzamuka, kuba wakora ikintu kigatumbagira kikazamuka. Ariko none mutangira gukora bino bintu muri no mujyo murimo murajyamo, na bwa bwenge abantu bajya gute, abantu bari buze kuba bagira gute, babubura. Nago inkuru murimo murazana muri no mihanda ngo mwatanye cyangwa se ngo ndavuge ngo narabyaye ngo mfite umwana. Ibintu nta kintu bizubaka, nta icyo bizamarira societe muri rusange. Namwe ubwanyu birabasenya. Ayo magambo muzanya na kuri social media niyo abantu bahindukira bakayakoresha babasenya. Nkawe Miki,
kuza ukavuga yuko ufite umwana, icya mbere birakwicira isoko. Tuvuge wenda uri umukobwa nta mugabo ufite, yego ufite umwana wabyariye iwanyu ariko nta mugabo ufite. Rero iyo uje direct twahita wibrandinga nk'umuntu ugiriye gute, nk'umuntu ngo wabyariye iwabo, bikwicira isoko, bikwicirana, hari inzira bigusibira. Koresha ubwenge, koresha igice cy'ubwenge cyo kuba wagira gute, washaka uburyo ubaho ugatunga n'uwo mwana, ushake n'ejo heza hazaza, ariko ibintu bya famiye ubikore muri showbiz, kuko iyo ubizanye abantu barakota, bakakota ntabwo bazakugira inama cyangwa se bakuvuga neza ari uko bagukunze. Ntabwo kwanaza ngo pole, ngo wararenganye, ngo warababaye, ntabwo bivuze ngo ndagukunze. Ahubwo wowe wishyize hanze, uba wiyanitse, ntabwo ari ngombwa ngo uze mu mihanda ubuzima bwawe bwose ubugaragaza. Za wihishe bro, kuko no mihanda irahanda irakeba. Garagaza ubuzima bwo kuri social media, muri showbiz, ibindi byihorere. Si byari na ngombwa yuko bano bantu mbagarukaho, wenda byari uguca akajagari kana nisoreze, gusa mumenye yuko hari ibintu nyine bitagomba kuza muri social media, muri showbiz. Nk'abantu wenda murimo murajya mu nzira yo kuzamuka, ni byiza, mureke tubasupporting muzamuke koko nibyo, ariko noneho ibintu by'ubuzima bwite cyangwa se ubuzima buri private mu bwihorere. Hari ubuzima mugomba kwishyira ku ruhande ya kamera cyangwa se y'isi ya showbiz, mukazana undi mwambaro utandukanye nuko musanzwe muriho. Ibyo nta kintu byatumarira, namwe ubwanyu nta kintu biri buze kugira gute kuba byabafasha. Ese nk'umuntu witwa Miki, nk'iyo ugiye kuri kamera ukavuga ngo warabyaye, ngo kubyara ngo yego si igisebo, kubyara ni umugisha pe. Iyo ugiye kuri kamera ukabigarukaho, hari n'umuntu basi ujya uvuga ngo Miki warababaye cyangwa se ufite inshingano runaka, reka nkwe nk'ibihumbi 100 cyangwa se ngo reka nkwe nk'igihumbi. Si ukukumvira ubusa bakandika comment ngo yo ngo wararenganye, ngo warababaye, wagize gute, bikarangiriraho. Ariko umenye yuko uba wishyize hanze. Nkunda kuvuga ngo iyo uzanye ubuzima bwawe hanze, kwa ngo mfite umwana ngo nabye ngo noye bimeze uko, menya yuko uba wica ubuzima n'umwana ukamwicira ubuzima. Bivuze ngo mwewe muri kwibrandinga, hano n'ubwenge buke twari tuzi ko mufite, nabwo murimo muragenda mugira gute, mubumanura. Biraza kurangira n'icyizere gike abantu babagiriraga gishise. Reka nisoreze, mutange comment nawe ngo inkuru nkora cyangwa se ibyo nkora mbanyeneye kuba nawe ubwanyu mwaza mugatangaho igitekerezo, mukandi subscribe batarayikwakanda. Ikindi reka mabwire ngo mugire ishya n'ihirwe. Ciao ciao.